Ubundi wowe iriya koperative yacu uyibona gute koko? Sha, njyewe mbona nta gahunda baba bafite, baba bica Reba ka ibintu. wa mutipe wa wundi mugufiya w'igikara. Urumva? Ejo bundi nasanze yaserereye n'umukiriya. Uzi ikintu bapfaga? Ngo urudodo sha rw'100. Njyewe byaranangaje. Harya bamwita nde? Sinzi ukuntu ngo yitwa. Njyewe bari abantu baranyobeye mbega. Nanjye wumve ngo abantu nyoboye, mbereye perezida, nanjye ntabwo mbazi kwera. Ahubwo dore igihe twicariye ahangaha, inama twategereje twababuze rwose. Sinzi ikintu turi bukore pe. Ubu ngubu uzi ikintu nakubwira? Ni Bariya iki? bantu ni ukubahana n'ayo Iki se sha? mafaranga tukayabakata, kuko ntabwo biriya bintu baba Umva bakora none ari byo. Uramubwira ati 5000 by'amande, agahita akumvisha uburyo ki amaze ukwezi kose anarwaye, noneho ngo banamusohoye no mu nzu. Ariko uno munsi reka turebe hamaze kuba ryari, inka ya muziki saa 10 twavuganye. Twatumije Ubu inama ni ukuvuga ngo saa harenzeho isaha yose. Isaha yose rero ubwo ni 5000 buri muntu arajya yishyura. Kandi ni ukubitanga Bure mama. nta byo kuzuyaza, nta None by'ibiki, aho nta by'ibiki, aho bahita bihereye bayatanga ako kanya. Simbizi. Ase bundi ko nawe ubu ngubu muri cya kigega cyacu ubundi hamaze kugera mwangaye? Sha, ntabwo mbizi, ntabwo mperuka kurebamo, ariko ibyo ari byo byose hamaze kujyaho Wanyari amafaranga twese ntabwo ubizi gute kandi ari we duhereza amafaranga yacu? Please, ndagenda nkafata nkajugunyamo, nkafata nkajugunyamo. Ubwo rero ntabwo namenya amaze kugeramo. Umva, reka nkwereke nizo telefoni, muhamagare numve. Njye nanabihamagariye. Ayé mi tèmi Muhamagare. bá mi. No, bataza kwitwaza ngo ibindi. Ubushize baraje, mwabonye ukuntu inama yagenze. Kambahamagare. Se wowe kuba utamaye izo raporo zose uba ubona Raporo se wowe zifite ubereyeho iki? Amafaranga urya ya koperative y'abantu baba badoze inkweto bose, hari akandi kazi ushinzwe? Ndetse kuba ngafite ntabwo bikuyeho yuko abakozi bagira ikibazo mu kazi ntubingezeho. Wowe nkawe w'umuyobozi, kubera icyo utabimenya, ngewe perezida akaba ari njye wihagurukira no kuza kumenya ibibazo by'abakozi bacu. Nyine nawe uba ugomba, tuba tugomba gufatanya mu friend, tuba tugomba gufatanya kuko umenya ko ntatandukanye. Uzi ko ino Ntuzitwaze ngo nuko ndi hejuru, ejo nanjye nakujya hejuru. Ahubwo ni ukuzajya Noneho uravuze ngo ngewe wanjya hejuru, ariko narumiwe, ni ukuri kw'Imana, ndagapfisa. Ubu ngubu urabona wanjya hejuru. None Umva, reka twe kujya mu magambo, mbahamagara. Allô, allô, iki ni ko agahambirwa we? Ubu ngubu waheze he ngo uri kudodera umukiriya? Ntabwo uzi ko uno musi ari inama twari dufite? Nyumvira ngo nta nubwo yibuka n'inama. None umva, buri muntu wabirukanye. Buri muntu twamucira 10,000, muze muyitwaje. Sawa rero, reka tubategereze none. Ngo ni perezida marangi impamagara ngo ndi igikuri, ngo ndi iki? Ah, mukomere abanyakubahwa. Bakomera iki? Wagakomerwa bakomera iki? Iyi saha ni ryari? Reba kuri ino telefoni yawe, habaye ryari? Ariko se bose nari gukorera umukiriya. Nyuma yo kumukorera, noneho uje no kutwuzurizaho furi, birarangiye. N'5000 mwansabye ntabyo mfite, umukiriya anza no kunyishyura. None wakoreye ubuntu, usigaye witanga ugakorera Banze ubuntu. kunyishyura. Banze kwishyura mu buhe buryo? Ariko perezida, Ibi ni ikibazo. amategeko yawe si nk'ayanjye. Si nk'ayawe gute? Ninde ukubereye perezida? Ni wowe. None kuki mutubahiriza gahunda zanjye? Erega n'ibyago. Ibyago se wapfushije kandi tubimenye? Abakiriya Upfushije banze mama wawe kunyishyura. nonaha, kandi nabwo Abakiriya kandi nabwo niwe waba umupfushije rwose, koperative wamuhamba, koperative yacu ikagenda neza. Reba igihe twagutegereje, njye perezida mwenyewe ndifata nkagutegereza isaha yose, 5000 bivuyeho wowe. Kuko umuntu apfuye aba apfuye, ntabwo Nabure abampamagara ngo ngijye mu nama, njye nigiriye n'ibyago n'amafaranga yabuze, ngo baduciye ngo 10,000 by'amande. Gute se? Ntayo ntatanga, ahubwo n'iriya koperative ndayivamo. Njye bampamagaje mu nama, inama ya buri munsi yabo ni ukugira ngo baturye amafaranga yacu. Ngiye kuyiseza nkivemo, bankuremo. Njyewe ni ukurya amafaranga y'ubusa. Ubu ni isangano. Dore ngiyi ndayifite. Wisa ni isangano. Oya, umva. Ariko se ntajya, reka mbabaze. Subiza, ni isangano. Twari abamenyi, izi nama za buri munsi mudutumamo Banza ni usubize. ukugira ngo muturye Isangano. amafaranga yacu. Amafaranga yanyu avuye. Ariko akumiro karavuye. Amafaranga yanyu. Tuje naje gusanga. Nkoze umwaka wose nta kintu ndinjiza. Amafaranga yose Gukora dukora. twari twanga kukuhemba. Okay, banza wicare, banza wicare, umenye ko 5 bimaze kuvaho. Turabisubiramo, ntabwo ibyo byemera. Buri cyangwe nawe 5 bimaze kukubavamo, ubwo ni inoti y'10,000. Ni gute mwifata twebwe tukabategereza guhera saa 9, inama twayisize saa 9, ariko amasaha y'Abanyarwanda, none muje saa none iyi nama yacu ko ejo bundi twabaye abanyuma mu mudugudu, inkweto ntabwo zikiboneka. Wowe haguruka utubwire. God have mercy upon us. Iby'uno mwaka byo ni ibindi bindi. Ni ibindi bindi gute kandi? Yewe, ndagenda nkirirwa hariya, ngenda maje kudodera umuntu urukweto rwa desi. Wajya ujya no mu ngo z'abantu se ukazishakisha, ukamanika ibyapa ahantu udoda. N'utwo mba nabonye mutuzana mu nama ya buri munsi mukatutwaka. Ejo ntiwatugujije ibihumbi? Kwanza ya mafaranga wagujije 10,000, wowe warayazanye? Ari amafaranga 10,000 rero, uburyo byagiye wahura n'igiko nagiye nkayatama. Ubwo ni uburangare bwawe, ufite uburangare bwera. Ni uburangare. Uburangare bwacu ni uburangare. Ayo mafaranga ugomba kuyazana. Yicara tubaze undi. Wowe ni Ugomba gute kunyumva. wifate ukamara ukwezi kose udatanga n'igiceri cy'10 ngo Nanjye ntacyo ndafata, igiceri cy'10. Ukwezi kose gushize na utari wakora. Ndakora, nkakorera desa, nkakorera 100, ubwo se narizana mu nama? Ejo bundi si we nafashe uri Desa, gusererana n'umukiriya muri gupfa urudodo? Umuntu w'umugabo urifata ugapfa umukiriya Urudodo rw'100 n'urudodo. Rwose umukiriya akifata akarujyana, nanamuheza umwuka. Noneho nasanze yamunize. Ni gute abakiriya bazakubaha n'abo ubonye bose ugenda wabaniza? Zirangegera, ubwo nzazica none, dore ukuntu bimeze. Wowe tubwire, inkweto z'uriya mwana wajyanye ukavuga ngo warazitaye zatakaye mu buhe? Ngo nkorera amafaranga, ndebera ubwanwa bwararaye. Ubwanwa uranabugira se? Wajyana ku mwenda. Wowe duhuje ibibazo. Yewe, mbwira, inkweto z'uriya mwana wajyanye, baje gutanga ikirego, urumva? Bavuga ko inkweto ze wazijyanye. Izo nkweto ziri he, ko n'abana ufite wazishyiriye? Banze kunyishyura vuba ndazigurisha, bari bandambiwe. Nari ngiye kuburara mbona batinze kuza Icara. kuzitora. Twakire konabure atubwire amafaranga tugejeje. Murumva agahinda dufite, ngenda bategereza. Konabure, tubwire amafaranga aba bagabo bose batanze. Bo. Mpite muma yanjye, mpite mvamo. Nanjye bayame mvemo. Ayawe agenda gute se? Tubwira ayo dufite. Wowe God wowe have wowe mercy upon us. ufitemo amafaranga 2000. Konabure, ugerageze kuvuga cyane kuko ngewe ntabwo babyumve, umuntu atava aha Ntabwo ngaha. uri kumva kurugutura bino Ubwo bintu ninde? byawe. Ufite amafaranga 4000. Uri kubwanda uyu ngeze, ntabwo uzi izina ryanjye. Gute ko Wowe nawe buri uratazi izina cyango, ryanjye? wowe buri cyango ufite amafaranga urimo 4000. Uyu nawe ufite Ntabwo amafaranga nitwa ibihumbi WhatsApp. bitanu. Umwaka. WhatsApp. Ko nawe uratazi izina ry'abantu. Ry'abakozi. Azi iki? Ase please, mufite ikihe kibazo? Mwaraturakaye. Ubundi se gute mwatisha umuntu umutwe ko akanibuka n'amazina yanyu? Ibigoryi nkamwe, umuntu yakubuka amazina Mva ku yanyu. ntabure, igihe ntarakaye, narakaye, mugomba no kunsubiza Aya ayanjye. mafaranga muduha ntabwo ariyo Twebwe kuki tuba mwadukiraho. tutarakaye ari mwe muba mwakoze amafuti meza? Konabure, reka mwunganire. Uyu afitemo 4000. Uyu 4000. Urakeka ikaramu twandikisha cyangwa ikayi twandikisha ari nyoko na so baba babivuze? Iyo karamu Barakubitwa yarabize. n'inkuba. Turabara amafaranga dutanga. Urakeka. Nimba Isoni ari mwebwe muza gukina muri Urabona business ko nawe urarya zabo. umuyaga. Aka gakecuru Ajya urumva. Agakecuru ndi nyina wa nyoko wamureze. Kuko nabure ntago arya umuyaga. Ntabwo arya umuyaga, arya amafaranga yawe. Ni imitsi. Mwakarindagira mwe se, ibyo 4000 byose yababikiye, wowe waba ukiyafite? Yambara nk'igegera ngo ni perezida, umuntu yakubita ingumi agaciya. Simwumva, simwumva, simwumva. N'ibibyana Wowe, n'ibibyana wowe, nta wowe, oya konabo, uyu nguyu mwandikire 10,000, utuka umuyobozi nasoni, mwandike 10,000. Ko nabure Ubwo arya imitsi yayo. Usigaranyemo ideni ry'6000 ugomba kwishyura, kuko ubwo 4000 wari ufite twanditse 10, usigaranamo minus y'ideni ry'6000. Wumvise? Ni wowe. Ni wowe turi kubwira. Yewe. Weho. Wowe buri cyangwe rero 4000 uri kwaka, amakaramu abiri twakoresheje, regisitiri ebyiri zigura angahe? Ubu ngubu wivanyemo we watwishyura. Kivuze ati ndatanga nzanabakoma, wabyumvise? Ubwo ngubwo Baduteye imibare, baraturungurutse. Bitanu wakererewe, urumva? 5 wakererewe, usigaranyemo ideni wewe ry'1000. Kona buri ubyandike neza. Ntabyanditse, nta kibazo. Aranarenza uyajya imitsi yacu ngo nta kintu. Imitsi Ibanga yanyu se- ry'umuyaga. Imitsi Ntabwo- yanyu ndayifata nkayibaga nkayishyira mu isafuriya mwinyuzemo. nkabate. Mwinyuzemo, twabumvisha. Umuntu anabakoma ngo ko ntabure umuntu anamudiha nibura abandi Uyu nguyu umushyireho bitatu bindi, mushyiraho bitatu. Gutukira umuyobozi noneho mu ruhame, nta soni? Niko sha, wararezwe? Asa umuntu avuze ngo ngijya ngo ni perezida, umuntu ayikubise koko yarakubye n'igitutsi. Wangigira usi, wankubita, wanshobora. Turaguta muri inkana y'imbwa. Ibindi 10,000. Turamuteraniye. Hari Se, kubugaruka. wagabanyije aba amafaranga yose uzayabona. 10,000 rero bimaze kuba 20, ahubwo turanagufunga nugumya kwitwara nabi. Ni ukuri da, ni ukuri turagufunga, kuko ntabwo nibaza ukuntu umuntu akererwa mukaza no gutukana. Waje wanyweye ingufu jini. Zirangegera z'abakiriya nazo ntiziherwa no kuzana inkweto. Mwababwiye ngo mujye muzenguruka mu baturage hose, muzenguruke mugende mutanga icyaha ati hano ducuruza inkweto, hano tudoda inkweto, hano umuntu ufite inkweto yacitse naze tumudodere. Ibyo ngo ibintu byarabananiye. Ubona ubwenge se baba? Uwo mwuka ukora kugenda uvuza induru. Uri kubona uri kuvuga? Nta kintu. Ariko Uwo se, kuvuga uri kuwukura he? Ubu Hariho mu nzu perezida bazaza twumvikana. bansohora, mu nzu za bansohora. Man. Turamujugunya muri Baramukubita ariko. Oya, Duhuje mureke ibibazo. kurwana, mureke kurwana. Njye bino bimaze kundambira ubu ngubu, nta soni? Ibihumbi, ibaze noneho usigaranye ideni ry'20,000. Ubu tuzafata iki? Tuzafata iyo shati yawe imeze Uyagabanya nk'intuza. se, urimo uragana. Hajya amaze kuba 20. ngaho uyu nguyu. Amaze kuba 30. Imana y'u Rwanda. Mirongo. Kuramo Kubera 4000 iki? byawe Kubera wari ufite. umunwa wawe. Ariko 4000, urumva noneho bamaze kugushyiraho 30, ubwo usigaranye 26. We turabyanzuye, wowe 5000 n'10,000 byo guteza akavuyo ni 15. Wari ufitemo bingahe? 4000, ubwo usigaranyemo 11. Hari umuntu uburana aho ngaho? Ndabura. Urabura nawe? Gute? Witwaje Ntabwo iki? umwaka wose mukambwira ko ufitemo 4000. Ahubwo nawe wakagombye Yenda arubona nagaramye, ndarubona nawe ngaramye. ushaka uruburana uwubamye. Ntabwo byumvikana, terana buri cyumweru. Buri cyumweru kandi muba mwaje ryari? Ubu ngubu niba njyewe nahiriwe kuva mu gitondo. Turabihinduka natwe. Mwinjira nabi nabi perezida, ndigende to nijye muzaze muri twari. N'ubundi genda wowe, nta Iriya kigenda ngwate cyane. yawe ni ukuhita tuyigurisha, nta bintu byinshi wakwivumbura utakwivumbura. Umva, ntuzongeye kutugarukira no muri Ntuzagaruke. koperative, genda. Oya, iyi koperative yanyu muri nta muntu agomba kuyigumamo. Nanjye ndagiye, ntabwo nasigaramo njyenyine. nanjye reka nigendere. Niba nawe mbasigaye imideni, reka nanjye nigendere. Oya, mutankora, mutankurikira. Genda, genda rero. Biriya 4000, urumva si 8000, ariko ubundi Oya, kubona. ni 9000, kuko umwe yari afitemo 500, undi afitemo 1000, ubwo ni ibihumbi. Kona nawe ushaka kundya. Oya. Kona buri nawe sinjya nkwizera. Ni bya Uriya yari afitemo 4000, undi afite mwangana. 5. Umva rero, tugiye kugabana. Uwo uratwara, ngenda ndatwara ibihumbi, niba ari 8000, ndatwara 5000, utware 3, Kubera sibyumvikanye? iki? Kubera iki? None se Kubera njye iki wavuze watwara menshi? amafaranga menshi? Kubera iki watwara amafaranga Si njyewe menshi? bagumuye bakagenda se? Ndetse kuba bagiye, wenda bazagaruka, ubize waranze bagiye Ariko bakaturega, noneho urumva byagenda. noneho isoko ukoramo Ayo umushinga. mafaranga ntabwo, ahubwo wowe ni ukuguha 2, ayandi yose nkayatwara, ni njye uyafite. Ibi ni ibiki Nta Banyarwanda? bintu byinshi uraza. Ibi ni ibiki koko? None. 2000, tubahamagare bagaruke bayatu nako bagiye. Bagaruka rero. gute? Hajya niwe ubitse amafaranga. Njye uyafite. Ariko se ubundi Oya, oya, reka nkubwire. Oya, nta bintu Urumva? byinshi nabyo Reka kugabana. noneho tugabanemo kabiri. Tugabanemo Winanikoreshwa, kabiri. Nabyo kugabanamo kabiri. Ariko uratwara 8000, uratwara 6000 gute? Ntware 2, ari njye. None ibaze, ni njye wari uri perezida, ubwo ibyo bintu byavugwa Muri he? perezida ntacyo bimaze, numenye ko navunikaga cyane. Ko mwahawe ijambo rero, nawe urumva uburinyo wabutereye hejuru Ah. ati ngomba kurya amafaranga y'abantu No, no, bose. no, naby'ijambo. Umva rero, reka twemeranye ibi ngibi, urumva? Noneho twara 5, nitware 3. Urumva hari ikibazo kirimo? Aho ntari, ariko Tunigendere wenda nakwemera.